Return of Her Majesty. But see, Junior Multi Sis. Now you don't know what you mean. Sindumwe mwamenye cyo kutarira ibyanjye byazimiye byanyazwe nabigize abami bakaba byabanje bakandusa byinshi bagasanya byinshi bakava umutavumwa wenda ni mari bazaho bizagera bamwe bumvaga ko wenda urupfari rwo ruzabigizubizo rukamina bumvaga ntazakura nagwaye hit uburu bwenge uti ntabwo mbyicuza I can sleep in now walking hard kuko abanzi banjye baryamiye amajanja abanjye nasize ndabazi niba utari umwe muri bo have sigaho ubwo ntitujyana Nutemi igiti ukibagirwa kurandura imizi yacu uzitege ko nigishibuka kizasandaza byinshi undi muntu sinje mwakera come on come on yeah nine on what you mean to be on ama umutima wanjye nuzigera wicuza ntabwo mbyicuza Nahitamo kwinumira nti wenda hari ubwo bazafunguka bakava mu buyobe iyi nzu nini hari abayirimo bibwira ko bazi ibiyirimo nyamara hari abari hanze yayo bazi byose hari abambonanga igitamba bwa kitazi ibyo gishaka nyamara ntibazi neza impamvu nisanze ngaho hari kera kidushyiramo imigozi igenda kurura butwamenye ubwenge ducanye ku mazi na mwanya mpfa busa nibazaga impamvu abenshi muri mwe mwayobye bibi mukabyita ibyiza kumbi babihaye ku gahato muhumure icyabuze cyagarutse nta buyobe impamvu yanjye ni iyi ngaruye nanze icyayo by'abanjye nutema igiti ukibagirwa kurandura imizi yacu uzitege ko nigishibuka kizasandaza byinshi undi muntu